Okay, hello people, welcome to the show. Nizere ko mumeze neza cyane. Mba mbifuriza amahirwe masamo ntangiro z'umwaka wa 2022. Tuba turimo tugenda twinjiramo cyane cyane kuri yawe TV nitwa Patrick the Entertainer. Wakoze cyane kudukurikirana. Ahuri hose mu bice bitandukanye ni barakoze subscribe ndabigushimiye. Niba utabikora nawe urabikora usho gusanga mora no yinguye ataranabikora. Okay, freshy, welcome to the show. Reka maze mwibutse ko tuba turi kumwe na Body Max Fitness. Barakubwira ko niba wifuza kuba physical fit ukagira size cyakagira taye nk'iyo mwari muri mo kubona izi taye ziri ku isoko cyane Body Max Fitness rero mu giporososa ni werekeza ikanombe binjiye muri Hilltop kati mu moso gawe ubugeze kuri Body Max Fitness dufite gym nziza cyane dufite sauna andi massage dufite swimming pool ushobora kuduhamagara kuri 0788 5 8 41 dufite aba personal trainer abaguha imyitozo kabisa ijyanye no kumeze n'ibiro byawe mwayikaze mu kiganiro cyacu umeze gute umwari mwiza meze neza cyane Asha kuno vuga njye n'ujyo vuga Oya ndavuga meze neza Yego meze neza cyane Hariwe wari ushise kuri volume ya 0 Uri ameze neza Okay tugwa ikaze kuri yawe TV Yego murakoze cyane ndabashimiye Mukise umwari Nitwa irakoze mora Irakoze Yego Mora cyamora Mora Nako kuko ni mbona kare mu gatuzo Yego Ikina koko Yego ni ikina se Aka kandi so bambaye je mbona bakita ngicyo Akaba kitaga crop top Crop top Arasha ko no bivuga bya indirizi Yego Crop top Yeah Ugo bivuze gukata etu kuri top Se ubwo nyine nuko nyine I size yawe I size yanjye susu ibona nyine Umva wishimye kute Yeah Yego banumva mbyishimiye nyine yego na mukobwa ujyubona ukabona te neza ukurusha ya njambabona abateye gutongo abateye gute oya njyewe mfite nyine abakobwa mba mbona nyine nkabona bateye neza cyane akarikita basisa nangira ona nyine ko nzifite kandi nge nyine ndishimye yego nyine abo bari babateye gute ariko nagutuma abari babateye gute nge wumbajije abo nkunda yego babateye gute nge abo nkunda nge nkundana nyine bafite ikibuno kinini ko gafite ikibuno kinini barebare yego ukurikije abo tubwiye ubwo wari kunda yego nge ndikunda kuko ntago shaka kuba wakiyanga ari kugendeye kuri iyo kriteri tubwiye wahita kuko se ari ya Wawe ikunze cyaho zaye musa. Naba oya naba nikunze. Aho ufite kibuno kinini. Oh. Yego kibuno ndagifite. Sari umuntu udafite kibuno ubundi. Iyo nini rero bongera. Ye bitanduka. Iyo nini rero. Urayifiteze? Ya. Okay, wawe keza cyane bara kubera kamera. Aho kamera nabyo byose ushobora kubirimo kubigiramo. Oya, nagari kamera nago tujya wajya kamera nabwizura nago kamera yazura nubundi nayo bano mvugira ngo ngire mwiza oya usaza bamwe mvugira ngo ngire ngo mwiza yose tari mwiza kamera yakugira mwiza no nyine hari ukuntu abakobwa tuba dukunda nyine kujya nyine ku matara cyangwa iki ariko na gitara rishobora kuguhindura nubundi ukuntu tari telefone yawe n'utuye twa application turimo tugira abantu beza tugira abantu beza ni snap Harimo nago kabura. Oya nago nakabura. Amukobwe dafite sinapa mugana banakemanga. Nago ushobora kuyikoresha ukabona morani utari morani. Utari mora. Yego nago. Nago nyine bavuga ngo wamubona nyine uko atari. Yego. Gusa nyine nuko. Yego. Ni nyine twishizemo. Yego. Abakobwa nyine turayikunda. Eh snap. Nako nagushaka kwibeshya ku muntu nyine ngo nukwamuye yamuhindura ofet yaguhindura yaguhindura harimo nyine zihindura ishaka kugira nyine inzobe cyane cyangwa ikakwirabuza nyine yego bitebwa nyine na gasnap uhesemo nyine ko ko gutwikiramo nyine yego iyo mola iri mu gatuza niwe wayikoresheje cyangwa ni boyfriend wayigwa oya ni ngewe ikina koko nzi kari boyfriend no boyfriend sura mufite No. Ubu ntawe. Na boyfriend ufite? Yego. Byagenze bite? Byagenze bite?
Ari mwiza nkawe sabura boyfriend. Oya, nago nyine twabaye dufashe pose nyine. Ari kara hari mwe ko mwafashe pose. Yeah. Aba no fata pose mu rukundo? Mhm. Hari giye ubona. Mutarimo murumvikana neza. Eh mutari kugendana neza mu bintu nyine. Kabona nyine nago muri kumwe neza mukageraho nyine. Ngapasifata pose. Ngabimwe mu bintu bishobora gutuma urukundo rwanyu rudakomeza. Zimwe muri izo mpamvu ni izi. Zimwe muri izo mpamvu bishobora gutuma urukundo rwacu rudakomeza. Hari ibintu nyine mwa mutumvikanaho nko kuba yakubwira nyine ubukeneye yenda. Hari nk'ugiye nyine ukundana n'umutipe. Kaba ngombwa ko nyine akubwira ko muzajya musohoka. Kandi ugasanga wenda nagakiri iwabo kandi wowe uracyari iwanyu akaba nyine ari umuntu ukunda ibirori nta muntu wanga ibirori bikangombwa ko nyine azajya kuvuga ngo musoke kandi iyo mwasose nyine mutahabwishe ya kandi iwanyu usama yo babakinze gipango yego abantu bo mudusone ko bakunda ko numva bigoye icyo kintu mwapfuye oya si icyo nyine ari kahanini nabyo biba birimo nasubwo wajya kumusura kandi wombye iwanyu kwava bikaga Oya no kuba nyine umuntu atakubonera umwanya yego. Ndio buri ndio we hagati yana. Niwe wabumburiye. Gani n'etse kuva mu kogo ry'indo. Yego. Ariye. Ese ayemeze ita ngabinyenye ngo kwari mwe ngo mudukatira gusa namwe burya morazi rya sirirenze. Turazi rya rwose nyine. Onde chweza gute zitipa kuburiye mwana. Aya numvishe nyine ari. Nyine iyo warusanzwe ufite ikintu. Iyo kitagihari. Ubyiyumvamo nyine. Yego. Umvishe ari igicubuze mu buzima. Numvishe nyine mbuze umuntu ariko. Nari se nyuma yo kukina wundi washatse. Oya. Eh ni vuba hanga hanago. Urimo mushako. Yego. Wagira ngo ni nkana bitse. Aya. Eh, uyu mukobwa yabyibushye ariko byabangamye. Igishe cyo byibuha kikakubangamya niki? Nge uyu mbyibushye nkaza na matama birambangamira. Ndase. Cyangwa nabyibuha nkaza ninda na hirambangamira. Yego. Ariko ugibushye nk'ikibuno byo birakuneze. Yego cyane ndanezererwa. Ese ikibuno kiba mireye banga. Uburyo abantu bose babagishege. Oya simbizi nyine banga ribamo gusa nyine ngibushye nyine ngabyibuye kibuno ni ikintu cyamfashe cyane. Nese nabwo uko bajya babyongera kuki utatekeje kubigura kw'ikintu. Oh no. Wabikora? Oya. Ntago nabikora. Kuri sikano gikora. Ntago najya nyine kibuno ndagikunda ko ntago najya kukigura. Oya. Nize mpamvu uvuga uti ngiye ntago rwose datumanye. Mpamvu mvuga ngo ntago najya kugura ikibuno. Kibuno nyine kijya kiza iyo kibishatse. Yego. Cyangwa kikanagenda. Cyangwa kikanagenda. Yo wana nutu ufite nk'ibiro bingahe? Mba mfite 56. Yo wabyibushye cyane mutu. 64. Yaba misi n'ibyo ngibyo. Mola yo yambaye neza aba yambaye gute. Oya kuba wambaye neza hari no kuba wambaye nyine hari imyenda nyine wambara ukumva iguhaye amahoro nyine idatanga amahoro ni iyihe hari imyenda nyine ushaka kwambara iyo wambaye nka kamini hari ukuntu udashaka kwicara nk'ukuri kubona ko nisanzuye ariko iyo nambaye akamini nago nakicara imbere yawe gutye yego akamini ukambara ugiye nka heze oya kamini ne ngambara ya sotse nyine ngiye nkano bisa nk'umutipe oya nago njya gusura umutipe namba ya kamini umutipe subura urinjira muri ghetto ni mukaye mutubeshya nkora oya nago mvuze ko nawe ndinjira muri ghetto uko ghetto zo nyine umuntu ari ghetto zo muzika ghetto zo muzika bo cyangwa duhaye ubuhamya koko tubwire umaze kujya nko muri ghetto zinga Oya. Ghetto nyine. Gereranya nyine tubwiye umaze kujya nko muri zinga. Nko muri zinga. Maze kujya nko muri ghetto nko mu 8. Experience. Eh?
Umunani. Ghetto so hari ikintu nyine ujya no kureba umuntu utazi yuko akujyanye muri ghetto. Ni wa prayinga nk'ahantu ujye byongera. Okay. Hari igihe type yakujyana utazi ko mugiye muri ghetto. Yeah, hari igihe aguhamagara muziranye yenda murakorana cyangwa mwahuriye ku kazi ukagenda ugiye nyine nko kwemvita ariko ugasanga nyine ari muri ghetto. Nago mvuze yuko izo ghetto umunani zose nagizigiyemo mbizi ko ngiye muri ghetto. Yeah. Si hohoterwa subw'iryo. Yeah. Ahari. Wasohokaga amahoro kwabaga winjiye utabishaka. Yego. Nyine nawe iyo usanze bimeze gutyo nkanjye nyine uhita wigendera. Cyangwa sinzi nyine abo. Cyangwa ugakomeza ukica. Oya. Iyo ngiyo akamini ni imyenda itaguha amahoro nakoje ngo wambaye neza wambaye gutyo. Iyo nambaye neza. Mba nambaye ipantaro. Iyo nambaye neza mba nambaye ipantaro. Naga crop top n'imbere ngashiraho n'agakote. Yego. Mora ni ihema afite abantu batazi. No kuganiriza abantu. Urugambura rutanga koko. Nano kuririmba no kubyina nano kumodaringa iyo size mbona yabikora. No. Ngaganiriza cyangwa uganiriza n'abadukurikiranye kuri yawe ti. Oya. Agastori. Agastori. Agastori nabwira nk'abakobwa nyine ego nugahure n'umuntu muhuye gutyo ngakubwire ngo ujya kumureba cyangwa nyine ngo ugeyo ashako utarahuriyeho ni byiza oya si byiza ariko nyine naga ari ikintu gisa neza n'eso kubutazi ngo umuntu atahe wajya uhakanira bose oya naga ari ngombwa ngo umuntu atahe se ni ngombwa ngo tumenye abantu bose aho bataha kuki se bo batamenya aho duta tuzo mugana bakobwa kuki mutaye musaba type kubasu oya ngewe ndatandukanye nge ndabisaba ngo se nko mu rugo haza umwe uyu musoro uyu munsi n'ejo akaza undi oya nago byakunda kugira ngo umusoro mu musabe ko gusura wayujuje iki ibi nabayujuje oya ibundi kugira ngo umubwiye ngusure hari nk'igihe uri kumbwira wowe ngo ngusure cyane nkakubwiye atahubwo nawe uzaza udusure n'umuntu akubwiye ngo umusure cyane nawe uhita umubwira ati nawe uzampa yeah ese bigira ku isano yo kugira umuntu akubwira ngo umusure mutaziranye cyane ni ibintu biriho muri iyi minsi ntabwo ari ngombwa uko umuntu akubwira ngo umusure mutaziranye cyane abatipe barayagaye no gusura pe barabikunda kandi ni ukuri bakunda gusurwa sinzi impamvu ese baba bashaka yiyi barasurwa bakunda nyine gusurwa pe ni akantu nyine kabiberamo atakuzi atazi nyine ni ibiki bikubangamira iyo umutipe akubwiye ngo nsura ibintu bimbangamira mbwiye ngo nsura nko kuba atuye kure cyangwa utazi aho ujya uri bubwire motari ngo agira yego utazi nyine nk'aho atuye ikintu kibangama nyine cyo kugenda iyoboza ibintu by'itike se byo nta kibazo gihura na byo nta tike ujya ubaza oya njye ntabwo njya mbaza itike njye nditegera nkagenda nkagera iyo ngiye byaba na ngombwa abatipe bose ntabwo bateye kimwe hari ukubwira ati utege akaguha nyine nk'itike cyangwa ari n'abandi kakunutsa nyine muri ghetto umunani baguhaye itike ni bangahe sha ni bake cyane mu myaka itanu ahubwo ko bakaniye arakunutsa pe ukitegera oya ubona nta n'ikintu ibyo bintu bimubwiye by'ukuntu nyine uri butahe cyangwa ngo uri bugende ngo urategereje iki ya abazi ko suje kurara wagira ngo Ese ubwo ako se wowe wategesha amafaranga yawe nta nyungu uriho bikoramo yego nyine ako ukuntu duteye nyine turoroshye ukuntu nyine mu bwonko nshobora nyine no kwitegera muroroshye mu bwonko ntabwo mukomeye azi yavuze ngo umuntu aroroshye mu bwonko icyo wavuze urakize oya nsobanurira nyine ntabwo nyine ariko muroroshye yego mu buhe buryo ntabwo nago ushaka kubwira nyine nk'umutipe
hari ushobora kubibwira bitewe n'uwo ari we n'ukuntu mubanye bwa ati ndaje nati cyo mfite hari n'uwo ushobora kujya kureba witegeye yego hari umutipe wigeze ujya gusura ukabona ashatse gukoresha imbaraga yego Iyo story itangira gute dukubiza kuri iyo story bitangira bite iyo story akenshi n'abantu n'abasore nyine navuga sinzi nyine ikibazo baba bafite gusa nyine nago byambaye hari ibintu bikomeye yego yagiyemo gake nimo gake nyine birangira bite sanga oya byarangiye nyine andetse nago yabikomeje cyane narakomeje muravugana mu tipe ya twakomeje turavugana nyuma nyine nsaba imbabazi yego yakubwiye ko iki cyabiteye subwo numubiri yego yange yakubwiye ko iki cyabiteye yego yarambwiye ni numubiri numubiri wa mucuti uramubabariye ya naramubabariye wari wasubira kumusura no nago ubwo se urumva nyine ese ubwo mvana mubabari ahubwo ugira inzika oya ntago ari inzika hari igihe uba ugomba kubabarira umuntu ariko ntuzongere gukora iryo kosa nyine wababariye mu akaba best ya ba best uzi imiti ngo baba bayikora cyane best wawushe muganira cyane kurusha sherehe ya niyo tuganira No tuno batwita ngo iki? Batwita bebe. Ubu muri make nawe ufite imisatsi y'abantu. Ya. Ufite imyaka ingahe? 22. Ufite? 22. 21 n'3 nta mukobwa turavugana ngo arenze imyaka aho ngaho. Abakobwa bose nihagararira? Oya ntabwo ari ihagararira ariko. 21 n'3 nta mukobwa urambwira ko arenzaho. No, nagari ihagararira ariko nyine. Ako dise wori muto ahubwo nabona gitagera. Oya ngiye iragera. Ya gakumba. Ibintu muzabishobora. Ego. Nago bakunda kugabanya imyaka. Sibyo ko ari n'abakunda. Iyo uri mu myaka nka 15 ubwira nk'abajama bakubaza se cyangwa abandi bantu ufite imyaka ingaka akavuga ati ngiye mfite 20. Urumva ubukira umwana none ari nigenda sindagera muri 30 ariko ndabazi yendi yabageze muri 32 bavuga ko barigeze nko muri 24 cyangwa ni ya kwitsa bavuga bati bakunda guhisha imyaka yabo bitebwa nyine hari igihe nyine ubudakunda kuba umwana hari n'igihe ubudakunda nyine kuba umuntu ukuze umukobwa niye myaka ageza kumva yihebye byo kuyivuga bimuteresa akumva yihebye ubwo se wageza mu myaka 35 uri umukobwa wabaye icyo ngo ubwo ukiri ubwo se ngo uri iki maho ngaho koko sinzi ikintu waba uri cyo hari igihe waba uri umukobwa mere cyangwa utarabyara atari ubwo se waba uri umukobwa ki koko Sawa n'umukobwa ukuze ngende umva ariko navuga n'umukobwa ukuze umva uzashaka nk'umugabo ku myaka ingahe mba numva nyine nashaka nk'umugabo mfite nk'imyaka 25 urabura 3 ariko nana mu ubabonetse yego n'ubu ngubu namushaka wowe uri tayari kujya mu mago aho suba abasore baba badukurikiranye nta musore uri tayari rwose yego n'ubu ngubu wabonetse mwaje yaba yujuje ibiki ibi niyaba yujuje oya njyewe nago ndi kuvuga nyine ngo ibintu umuntu yaba yujuje cyangwa nyine ngo umukobwa akavuga ngo ngende ndashaka nyine umugabo w'umukire cyangwa ndashaka umugabo ufite amafaranga yego nyine nago wamwangaje afite amafaranga ariko ngiye ntago ariyo side ndiho njyewe ndamutse mbonye umusore unkunda yego namwemera ugukunda wese wamwemera unkunda si kuvuga ngo afite ibintu ni sawa atanabifite nyine ariko nkunda nago waburi ikintu umenyeraho yuko umuntu agukunda
bagukunze sari benshi wahita mugendeye kuki oya nago ari kuvuga ngo bagukunze ari benshi ngo wabuze uje bane baragukunze hitamo muri abo bane hari umuntu ubugukunda n'ukuri kandi ukabibona bane nyine bose barabikweretse barabinyeretse oya nahitamo uwo nkunda ubwo nange icyo gihe yego wogendera ku bicyo ukunda umuntu ni bicyo wagendaye muri abo bane muri abo bane bijyanye n'iki se no kugira ngo bahitemo kuko bose ibyo basabwa barabyujuje ni bimwe ubwo nyine ikintu naba nsigaranye ni uguhitamo icyo umutima wanjye wahisemo sindebere ku bintu cyangwa iki none se reka nkubaze mora ni akunda kurya iki njye nkunda kurya umuceri Ikindi n'isosi igitoki wapi umuceri igitoki n'isosi igitoki se nakikubwira oya nkunda igitoki n'umuceri n'isosi yonarakaye n'iki kigusubiza muri modu yonarakaye ikintu kisubiza muri modu no gutuza nyine njya ahantu hacecetse nkahaguma ngenyine ndiye kintu kinsubiza muri modu mora yo yishimye abameze gute iyo yishimye iyo yishimye abaseka ego cyangwa ari kuririmba kuririmba no ntago mbizi ariko ndabikunda okay wabidukoreyo oya nago mbizi nago mbizi ariko nyine ndabikunda ubwo nago yishimye oya ndi ubwo nago yishimye ni ibintu nkora gake cyane ubwo nago yishimye nyine nago nago nyine oya nago naririmba wakoze cyane kutuganiriza amara turimo tugana ku musozo rero kugira ngo tukureke rwose wigumanire iyi size yawe sinzi niba hari ikindi kiri ku mutima rero wabwira abantu hanyuma tukagana ku musozo mwana ikintu nabwira abantu badukurikiye ni nyine ntugakunda umuntu uvuga ngo ari ikintu kindi wenda ushobora kuba umukurikiye kuko ari n'igihe ushobora gukurikira ikintu ku muntu bikarangira ahubwo umukunze kandi nawe atakigukunze yego icyo gihe ubwo bigenze gute wese anda muri iyo situwasiyo ese ahantu umutipe ari wabwira ko ukunda atarabikubwira oya nta mutipe urakunda se arahari ntugize utabimubwira oya ntabwo nabimubwira urakomeza ugashiriramo yego mwaragowe yego waravuze ngo hari igihe ukunda umuntu hari ibyo ugendeyeho bikarangira umukunzi bikarangira umukunzi cyangwa ukagendana n'umuntu muri gutetana ariko utamukunda nyine ariko nyine mwaza nko kurekana ahubwo ugasanga waramukunda gutabizi ugasanga usize zahabu utoraguye ibyo sinzi ko ariko nabivuga yego sawa cyane wakoze cyane yo kutuganiriza n'ubutaha uzongera ugaruke kuri yawe ati yego namwe murakoze sana turabashimiye cyane mwebwe mwarimo dukurikiranye reka tubabwire ko mukomeza kunogerwa n'ibiganiro tuba tubagezeho umunsi ku munsi nako musura website ya yawe tv.com kugira ngo mubashe kumenya aho amakuru abagana ahise bayerekeza reka tubifurize amahirwe masa muno mwaka wa 2022 tuba dutangiye netwa Patrick ndabashimiye amahoro y'Imana abandi namwe reka dusubire mu biganiro bya yawe tv nakagaruka